Jean-Paul II, pape de l'Église universelle, homme de Dieu, messager de la paix, la jeunesse sénégalaise tout entière, ici représentée vous accueille et vous honore. Amateka Kiliziya. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. La paix soit avec vous. Amen. Et avec Amen. Votre esprit. Kurikira ikiganiro amateka ya Kiliziya umenye byinshi byaranze Kiliziya kuva yashingwa na Yesu Kristo. Ikiganiro amateka ya Kiliziya ugikurikira ku wa gatandatu kuva saa mbiri za mu gitondo kugeza saa mbiri n'igice. Kristo bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Iki ni cya kiganiro amateka ya Kiliziya mugezwaho na Padri Abdoni Rwandekwe. Mu kiganiro cy'ubushize rero twavuze Musenyeri Léon Paul Classe n'ingaruka z'intambara ya mbere y'isi kuri Kiliziya y'u Rwanda. Tuvuga uburyo intambara ya mbere y'isi yasize Kiliziya y'u Rwanda yinjiye mu buryo budasubirwaho mu mateka y'u Rwanda. Imunsi rero tugiye kureba Musenyeri Léon Paul Classe n'ishingamizi rya Kiliziya Gatolika mu Rwanda. Ko mu by'ukuri Kiliziya Gatolika dufite mu Rwanda umuntu yavuga yuko wayubatse kurusha abandi, wayihaye icyerekezo, niko navuga kuko Kiliziya yubakwa n'abantu benshi ntabwo ari umuntu umwe, ariko wayihaye icyerekezo ari Musenyeri Léon Paul Classe. Nuko rero uyu munsi nibyo tugiye kureba ishingamizi rya Kiliziya Gatolika mu Rwanda. Nk'uko twabivuze, intambara ya mbere y'isi yose irangiye mu mwaka wa 1918 yasize Musenyeri Classe, icyo gihe yari akiri padiri, ahindutse ikiraro gihuza Kiliziya n'abakoloni, ikiraro gihuza Kiliziya n'ubutegetsi bw'i Nyanza, ndetse ikiraro gihuza ubutegetsi bw'i Nyanza n'abakoloni. Mu by'ukuri intambara ya mbere y'isi yasize politike y'u Rwanda yubakiye ku muntu nakwita Classe, ndetse na Kiliziya yarahagarariye. Umubikira witwa Mama Yohani Batista Mukanaho wanditse igitabo kuri Musenyeri Hirt, hari aho agera akavuga na Classe, ariko akamuvuga nk'umuntu wakoreshaga akanya gato ahawe mu nyungu za Kiliziya. Ni ukuvuga ngo ibyo mu Gifaransa bita ngo ni opportunite yose yabonaga yahitaga yicakira kandi akayikoresha. Muri uko twavuze mu kiganiro cy'ubushize uburyo yari ateye, yari umuntu uri debrouillard, uzi kwidebrouillard, ukora utuntu twinshi. Aha rero uyu mubikira amuvuga nk'umuntu utaragiraga ikintu apfusha ubusa, akanya kose abonye, niba ari umwanya hawe n'umwami, niba ari uwahawe n'ubuyobozi bw'Ababiligi, wose yahitaga gukoresha mu nyungu za Kiliziya. Wenda dutangiye dushaka kureba umubano Musenyeri Classe yagiranye n'abakoloni. Musenyeri Classe we yifuza gukorana n'abakoloni igihe cyose bamwemereye kumufasha guhindura u Rwanda ingoma nyirisitu hagati muri Afurika. Ngira ngo murabizi, wenda ntitwabisobanuye neza ariko biravugwa n'abandi bashatse babyiga bakabimenya, abapadiri bera bari baragerageje kubaka ingoma nyirisitu i Bugande ariko ntibyakunda, birangira abagatolika n'abaporo barwanye, ndetse n'umwami abyinjiramo nawe bararwana biranga. Bakomeza bagenda bagerageza, noneho u Rwanda bamaze kurubona basanga ni igihugu cyubakitse gifite ubuyobozi buva hejuru bukagera hasi, bavuga ati ahangaha birashoboka. Ubwo icyo gihano babivanaga nuko Naravijere ubwe washinze abapadiri bari yarabibasabye, kuko yari yarahuye n'inyandiko z'uwitwa David Livingstone ndetse na Henry Stanley, basobanuraga ko mu bwami bw'Ubuganda ari ubwami bwubakitse umuntu ashobora guhindura bwose bugahinduka ubukristu. Barabigerageza biranga, bavuga ati reka tugerageze ahangaha mu Rwanda, ndetse no mu Burundi baragerageje, ariko umuntu akavuga ko mu Rwanda ariho byabaye byenda gusa nabyo kuruta ahandi hose muri Afurika. Wenda ikindi nakongeraho ni uko ku bantu batembereye Afurika, mu Rwanda turi igihugu gito, ntabwo turi abaturage benshi cyane ugereranije n'ibindi bihugu bidukikije cyangwa ibindi bihugu biri muri Afurika, ariko Kiliziya y'u Rwanda ifite structure zikomeye kuruta andi makiliziya Gatolika wo muri Afurika. Nta handi abibona. Niyo ugiye mu bihugu bikomeye nka za Cameroon na za Nigeria
n'ahandi kiriziya irakomeye ifite amafaranga kuko nabo bafite amafaranga ariko strukture zo mu Rwanda uburyo kiriziya yinjiye mu mico y'abanyarwanda nta handi hano muri Afrika abamisioneri bageze babasha kubikora ngo bikunde kuko mu Rwanda kiriziya yaragicengera navuga mu butaka bw'abanyarwanda mu mico irinjira pe Burundi akariko kazi rero classe yabashije gukora ubwo classe we kuko yarafite mu mutwe icyo kintu cyuko agomba kubaka ingoma nyirisito hagati muri Afrika akabona mu Rwanda bishoboka ikintu cyose cyashaka kumufasha yari gukemerera aribwo yemeye gukorana n'abakoni b'Ababiligi mu gihe cyose bazamufasha gukora bino bintu yarotaga gukora ku Rwanda nibwo rero ku itariki ya 28 z'ukwamunani 1916 classe yanditse note yanditse donc impapuro azohereza Ababiligi abasobanurira abantu batuye u Rwanda uko bateye uko bakora ibibazo bya politiki bafite ndetse n'ubukungu bw'igihugu wenda mu byo iyo baruwa ivuga hari inyandiko yitwa ngo note rédigée par le père classe ushobora gusanga mu nyandiko za Padri Vera avuga yuko abanyarwanda bafite ubuyobozi bukomeye ariko akagira inama Ababiligi kubagendera gahora akabwira ati abayobozi babo bariyemera kandi ntago bava kwizima muri iyo baruwa akavugamo avuga ati harimo n'abanyamahane rwose mugomba kugendera kure mugakorana nabo mutabategetse atabo ngaho barimo mubyara w'umwami bita Kayondo ndetse n'inshuti ye rwusisi classe abyandika mu iyo baruwa abwira Ababiligi abwira ati abanyarwanda nuko bameze ariko mubitondere mubagendere gahora ntibategekwa ahubwo ni ukureba uko mwakorana ati abaturage basanzwe bo ntibagoye bayoborwa na padiri bayoborwa n'umukoroni cyangwa se umwami ntacyo bibatwaye classe arakomeza mu ibaruwa agera havuga iby'ubukungu bw'u Rwanda avuga ko u Rwanda ari igihugu cyiza gishobora kwera kuko gifite imvura ihagije kandi nta butaka bw'ubutayu kigira atari ko hari ikibazo ati abanyarwanda bafata konje nyinshi ati hari iminsi myinshi batajya ku kazi kandi nta mpamvu atanga urugero ati cyane cyane nk'iyo umuntu yitabye Imana ati bitewe n'urugero ariho ari umuntu ukomeye cyangwa woroshye ati n'urugero ati nk'iyo mu muryango w'umushefu cyangwa umutware hapfuye umwana w'uruhinja ati abantu bose batuye kuri uwo musozi bagomba gusiba umunsi wose batajya ku kazi ati iyo hapfuye umuntu ukuze abantu basiba iminsi 15 ati iyo ari urupfu ruri ibwami mu muryango w'ibwami ati abantu basiba hagati y'iminsi 15 na 30 ati yari umugabe kazi cyangwa umwami ati ho bishobora no gufata amezi atatu cyangwa atandatu ati ibyo bintu muzabirwanye ko mushoboye kugira ngo abantu babashe kwicara bajye guhinga bajye mu kazi ati nibyo nabonye mbona ntago byatuma igihugu gitera imbere nuko ikindi yongeraho ko abanyarwanda bakeneye kwiga kandi bakigishwa na kiriziya gatolika kugira ngo ibasirimure kandi batere imbere bamere nk'abanyaburayi nibwo rero iyo nyandiko igeze ku Ababiligi barabireba bagira icyo bashaka gukora bakabaza Musenyeri classe mu mwaka wa 1928 classe n'Ababiligi bayoboraga u Rwanda abakoloni basinyana na kiriziya ndongo basinyana na classe kwigisha ko kiriziya izigisha abanyarwanda Ababiligi bagatanga amafaranga ndetse bagatanga na programme byo bita curriculum dukoresha babaye abarimu murabizi iyo uri kwigisha ugomba kugira curriculum ugenderaho bakaguha programu ibyo wigisha ndetse n'intego n'ibindi byose ugomba gukurikiza ibyo byatangwaga na leta y'Ububiligi noneho n'amafaranga noneho kiriziya nayo ikazatanga abarimu ikayobora amashuri igatanga ababikira igatanga abafurere igatanga n'abapadiri ubwo ntago byahereye mu mashuri gusa kuko byaragiye bigera no mu buvuzi ndetse n'ibindi bikorwa byose bijyanye n'iterambere ku buryo Ababiligi nabo bashidutse baraguye umutego wa classe bashiduka ntacyo bakwikorera mu Rwanda badafite kiriziya cyane ko nta n'amafaranga menshi bashakaga kuhashora n'uko ngo Musenyeri classe yari umuntu twavuze ufite ino karakteri ikomeye ku buryo ari abategetsi b'inyanza bagushije mu mutego ari abategetsi babiri bose bagushije mu mutego noneho kiriziya yayishyira hagati y'ibintu byose ku buryo n'Ababiligi bavuze bati no bya kiriziya turabyanze batabasha kubikora kuko nta bakozi bahagije bagiraga kandi bari bafite gahunda yo kuhashora amafaranga menshi wendi kiri nababwira nuko muri bino bihe hagati y'intambara ya mbere n'iya kabiri y'isi yose mu Bubiligi
aba premier ministre bagiye bagira aba ministri b'intebe bayobora ku bubirigi abenshi bari abantu badakunda kiriziya batanayishaka iwawe yewe ariko bose bakayihigikira ubugo bakoloniza kubera impamvu imwe yuko iyo ukorana na kiriziya ibintu biraguhendukira nuko ngo niba wubatse ishuri kiriziya igashaka abafurere n'abapadiri bakaza bakaryigishamo aho abantu bose kubakoresha birahendutse kuruta gukoresha umuntu uvanye iburayi ngo aze yigishe akazana n'umuryango we kandi ukamuhemba amafaranga kandi na assurance n'ibindi bintu byose n'ubwishingizi ukoresha umuntu utari umupadiri utari umubikira birahenda kuruta gukoresha umupadiri n'umubikira kuko abapadiri n'ababikira barorganize nk'abasirikare kubakoresha birahendutse bigatuma rero abo premier ministre b'ababirigi nubwo batakundaga kiriziya mu bubirigi bayikundaga mu bihugu by'abakoroni bavuga bati nubwo tutabakunda ariko bazadufasha kwigisha programme y'ababirigi abana b'abanyarwanda abana b'abarundi abana b'abakongomani ku buryo tubakoroniza ukabagira nyine ababirigi batoya bazajya bakora ibyo tubasabye ubwo urumva ko classe nabo yabagushije umutego arababwira ati dore gyewe kiriziya ahangane ibiryo bihiye nini mwubaka amashuri mu ndwe programme tutwigisha ariko classe nawe agaprofitamo icyo bavuga ati nange nzacishamo iyobokamana ryanjye abapadiri ababikira nibo bazabigisha ku buryo mu myaka ikurikira abanyarwanda bose tuzaba twabagize abagatulika nubwo rero ahagana mu 1928 Musinga abibonye asanga mu by'ukuri kiriziya yagiye yakomeye pe yashinze imizi mu Rwanda ari ababirigi barayishyigikiye aho abaturage benshi bamaze kuyishyigikira ndetse n'abatware basigaye bagenda bihishe ndetse n'ibikomangoma bimwe bagenda bihishe bajya kwa padiri kwa ko padiri Classe yari yahindutse umuntu ukomeye mu Rwanda nibwo rero Musinga bibonye nawe atekereza kuba yateranya abazungu hagati yabo icyo gihe hari abazungu b'abakoloni hakaba abazungu b'abapadiri b'abagatulika ndetse hakaba n'abaporo naho bari bamaze kugaruka hari abaporo basanzwe abangirikani abapresbiterien ndetse n'abadive nibwo Musinga wavuze ati noneho rikagiye nkorane na bano bandi batari abagatulika batari n'abakoloni nunange mbacemo kabiri nk'abazungu Musinga rero nibwo abandikiye yandikiye inshuti ze ngira ngo bari aba niba ari abadiviyanikira cyangwa abapresbiterien ariko yanditse ibaruwa none iyo baruwa baza kuyintercepta baza kuyifata itari yagera aho igomba kugera ngira ngo yafashwe n'abapolisi b'ababirigi aho Musinga yari kubandikira ababwira ati bene wanyu w'abazungu barampemukiye bankuyeho abashefu abashefu wanjye ntibakinyubaha ndetse n'abakozi bose nta n'umwe ukinyubaha nta matura kigera iwanjye ndetse ikiruta ibyo byose banteranyije n'abana banjye bakuru Rudahigwa na Rwigemera babategeka kuba abagatulika abantu bamwe duhura barantuka abatware banjye bamwe bamvuyeho bagenda bankwepa buhoro buhoro bamwe bakinsigayeho ababirigi ntibabakunda bamwe batangiye kunyanga nibo bagenda bahabwa intebe ubwo iyo baruwa rero barayifata ba Classe barabimenya ko Musinga atangiye gukora urugendo n'abaprotestanti nibwo rero nabo banditse baruwa bayohereza mu Bubiligi iteranya Musinga n'abakoloni abashefu bari mu Bubiligi ubwo rero muri iyo baruwa ba Classe banditse nabo barega Musinga mu Bubiligi bavugaga yuko hanatandukaniye n'umwami bita Mutesa ndetse n'uwitwa Mwanga b'Ubugande kuko icyo gihe inkuru ya Martiri w'Ubugande yari izwi mu Burayi yaramenyekanye bati yanga abazungu aho bava bakagera ati kandi yirirwa mu bikorwa by'urukoza soni ndetse akirirwa no mu bapfumu Musinga rero iki kirego cyaramushegeshe kuko i Burayi inkuru ya Martiri w'Ubugande yari izwi noneho bakavuga bati uyu muntu nawe ashobora kuzica abakristo abazungu cyangwa se abazungu tuzoya ati nawe naveho mu bijyanye na politike y'i Burayi Musinga bamera nk'abamukuye amaboko kubera bino birego bikomeye bari bamureze ibaruwa rero kuva yaza mu by'ukuri yaramushigije ntabwo yigeze akira kino kirego nibwo rero Musinga avuye ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa 11 1931 Musinga amaze kuvaho rero asimburwa n'umuhungu we Mutara Rudahigwa ahinduka umwami iyo Rudahigwa rero niho noneho dutangira kubona Musenyeri Classe n'ubutegetsi bw'i Nyanza bakorana mu byo umuntu yakwita ngo ni mu mahoro kuko yari nk'umwana w'abatisimu wa Musenyeri Classe
noneho bagakorana ku buryo yagomba kuzamufasha guhindura u Rwanda ingoma nyiristu nkuko umwami w'abami Constantino yabikoze, nkuko umwami Charlemagne yabikoze mu Burayi, ndetse nkuko umwami Ludovico wa 9 yabikoze mu Faransa. Ibi ni ibintu byose ba classe bigishaga Rudahigwa bati nawe uzaba umwami w'ikitegererezo komeye kandi amateka y'isi yose azahora yibuka nkuko twibuka abangaba. Rudahigwa rero ibintu yarabikoze aranabyemera, ariko intambara ya kabiri y'isi yose yarangiye yasaga n'uwahinduye nawe ibitekerezo. Niyo mpamvu burya yagiye hari mutoya ariko agenda kurahindura ibitekerezo, ariko iki gihe yarakibyemera gutya kandi agakora igihe cyose ibyo classe n'abajyanama be bamubwiye. Icyo gihe rwose Kiliziya ihita ihindura n'imvugo, batangira kwigisha yuko abantu bagomba kubaha umwami. Batangira kwita ku bijyanye no kubaha ubuyobozi bw'umwami. Ku ngoma ya Musinga ntabwo ibyo bajyaga babyigisha, kubavuga ko udashobora kubaha umwami utari umukristo. Aha rero byari byoroshye, niba rwose imvugo ihindutse ku buryo umunyarwanda usuzuguye umwami no muri Kiliziya ashobora guhanwa. Aha rero nibwo tugiye kubona ikintu cyiswe ngo ni la tornade. La tornade mu Gifaransa bivuga inkubiri y'umuyaga. Inkubiri y'umuyaga ahangaha turi gutekereza ku gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igihe Roho Mutagatifu yamanukiraga ku ntumwa. Mutiriho byagenze gute? Kukwira tornade ni igihe Abanyarwanda bose noneho bagiye guhinduka abakristo, bose bagiye kuri misiyoni gushaka batisimu. Mbere ya tornade ho gatoya, kuko tornade uko bayivuga ya nyayo yabaye mu myaka za 34-35, ariko na mbere yaho mu 1928 hari harabaye yubire y'ubupadiri bwa Musenyeri Hiriti. Musenyeri Hiriti yakoze yubire y'imyaka 50 yari amaze ahawe ubupadiri. Icyo gihe haza kuza igurupe y'abashefu bamwe bafata ijambo bavuga ku mugaragaro ko bashaka gukorana na Kiliziya Gatolika. Nubwa mbere byari bibaye ku mugaragaro, ubundi abantu babikoraga bihishe, ariko abashefu nabo kandi bari bafashe risk kuko umwami yashaka kubahitana. Ariko nibwo bwa mbere byari bigaragaye mu mateka y'u Rwanda aho igurupe y'abashefu bahagarara ku mugaragaro bati twebwe turi preyo gukorana namwe, turiteguye. Musinga rero avuye mu 31 nibwo haje igihuha ko umwami Rudahigwa yavuze ko abashefu bose bagomba kubatizwa. Ariko mu by'ukuri cyari igihuha kuko ntabyo yigeze avuga. Abanyarwanda inkuru irakwira ku misozi bati irivuze umwana. Nibwo abantu bose batangiye kumanukira kuri misiyoni kujya gushaka batisimu. Ahangaha ntabwo abapadiri bari bakinginga abakristo, ahubwo barizanaga babonye umwami w'umugatulika, babonye abashefu. Noneho kandi umushefu yajyanaga urugo rwe n'abaturage bose bo ku musozi ayobora. Misiyoni ziragenda ziruzura abantu basaba batisimu ku buryo abapadiri bakoraga amanywa nijoro, ndetse bamwe barakora kubera kunanirwa bararwara bitaba Imana. Ahangaha inyandiko zivuga nk'umupadiri bitaga Kubo ndetse n'undi bitaga ngo ni Verheg barabatije barakora bigisha gatigisimu, barangije bikubita hasi bararwara barapfa. I Roma naho rero inkuru igerayo yuko habonetse igihugu kigiye kuba intangarugero mu bijyanye n'iyogezabutumwa. Bamwe bati ibiri kuba mu Rwanda byaherukaga ku bwa Mutagatifu Francisco Saveri ubwo yabatizaga abahinde Igoa. Ati nibwo twaheruka kubona abantu babatizwa ku bwinshi. Ahangaha ndahugura urugero, mu mwaka w'1932 u Rwanda rwari rufite abakristo babatije 81,000. Muri 1934 nyuma y'imyaka ibiri bari bamaze guhinduka 164,000, bamaze kwikuba kabiri. Muri 1936 bari bamaze kuba 133,000. Mu 1939 bari bamaze kuba 300,000. Noneho ahagana mu 1940% y'abashefu, abashefu 150,000 bari mu Rwanda, 90% yose yari yarahindutse abagatolika. Ikindi muri 1936 i Kabgayi honyine babatije abantu 3,600 mu minsi itatu. Ubundi iyo umuntu agiye muri records z'i Kabgayi asanga mu mwaka w'1936 batanze ukaristiya 3,000,000 mu mwaka. Ibyo byari ibintu abantu bategeze bumva mu mateka ya evangelization. Nibwo rero birabaye u Rwanda ruhinduka ikimenywa bose mu Burayi nk'igihugu abantu babaye abagatulika ku bwinshi butari bwarigeze bubaho. Cyakora inkubiri bamwe barayishimaga abandi bakayigaya, kubera bavugaga yuko
itanga abakristo ba nyirarureshwa badakomeye. Ahangaha bavugaga yuko abatware n'abakarani babaye abakristo kuko byari bigezweho, ariko ntacyo bahinduye mu migirire yabo. Ahangaha hari umupadiri bitaga Schumacher, ngira ngo yari umudage cyangwa se umufaransa Moralizas, niwe wanditse ibaruwa yandikira padiri mukuru w'aba Père Blanc, amubwira yuko nubwo mu Rwanda bari kuvuga yuko abantu bari kubatizwa ari benshi, ariko ko ubukristu bari guhabwa budahagije, ko afite ubwoba ko ari ubukristu bufunguye butandukanye n'ubwahabwaga abantu mbere, abantu benshi batari baza muri kiliziya. Ihanga yavugaga yuko umubare w'abapadiri bafite ari mukeya, ndetse n'ibikoresho n'ubushobozi bidahagije byo kwakira abantu benshi icyarimwe. Ikindi kintu akarega Musenyeri Classe yuko yavanye gatigisimu ku myaka 4 akayishyira ku myaka 2, ndetse ku bantu bamwe na bamwe akayishyira ku mwaka umwe. Akumva rero ibyo bitari bihagije, wenda ahangaha ntabwo twabyumva kubera ko ubukristu bwamaje gushinga imizi mu Rwanda, abantu bigagatigisimu igihe gito, ariko mu kubera ko hari ibindi bintu byinshi baba basanzwe bazi. Aha rero abanyarwanda benshi ntacyo baga bazi ku bukristu, ibintu byose bari gutangira, bigatuma rero gatigisimu ifata igihe kirekire kugira ngo bumve ko bwabaga ari ubuzima bushyashya abantu bagiye gutangirira hamwe. Uyu mupadiri rero nyine avuga ati Classe yamanuye imyaka gatigisimu, ati igihembo nagomba kuyisubizaho. Ahangaha rero abaporo nabo bagaseka abagaturika bari barumiwe, bakavuga bati abagaturika nta bakristo barimo. Ati ikintu cyonyine bazi kuvuga, bazi kuvuga ishapure no gusubiraho amasengesho mu kilatini batanumva. Ariko ubwo abaporo bari barumiwe babona ukuntu abashefu bose n'abaturage bose b'abagaturika bavuga ati twebwe tuzakandagira he, bizagenda gute? Aha rero nabwo dutangiye kubona zino nyubako za kiliziya tubona zishaje zo mu Rwanda nyinshi, n'ikintu gihe zubatswe n'abashefu ko batangiye gutanga amasambu, batanga ubutaka, batanga ibiti, batanga imbaho, babwira abaturage kwakora amatafari, bubaka amatafari, ndetse abashefu batangira gufasha kiliziya guhemba abakateshisite. Kiliziya rero iragenda irakomera ku buryo mu myaka y'1940 kiliziya ariyo wavuga institution mu Rwanda yari ifite ubutaka bwinshi kuruta na leta, kuko icyo gihe nyine leta y'umwami yari iriho urebye kiliziya yari imaze kuyosha ubutaka, ndetse n'iyo institution mu Rwanda yakoreshaga abakozi benshi mbere ya leta. None ikindi niyo yari ifite education y'abanyarwanda, kwigisha abanyarwanda byose yari bifite. Wenda ibindi bintu byabaye bikomeye mu kino gihe cya Musenyeri Classe twareba, nibwo ishuri Groupe Scolaire y'Ubutare ryatangiye ryitwa Groupe Scolaire d'Astrida, ubu ngubu ni Collège Officiel d'Ubutare, ahiga indatwa n'inkesha. Ryatangiye ku ngoma ya Classe hari mu mwaka w'1929, ritangizwa n'abafurere b'abasharity bavuye mu Biryahantu bitaga. None ikindi kintu cyabaye ku ngoma ya Classe gikomeye ni uko ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa 11 mu 1931, aribwo seminari nkuru iriya twita Nyakibanda bita Saint Charles Borromée yavuye Kabgayi mu kinya Kibanda, kandi seminari ya Kibanda ihabwa kujya yakira abaseminariste bavuye i Burundi n'abavuye Bukavu ndetse n'abavuye Beni Butembo muri Congo, kandi ikaburwa n'abapadiri bera. Icyakora yabaye seminari regionali kugeza 1951, ubwo abo nabo bakamaseminari yabo bagataha u Rwanda rugasigarana abaseminariste b'Abanyarwanda. Ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 9 1933, nibwo ikinyamakuru cya mbere cyanditswe mu Kinyarwanda mu mateka y'u Rwanda cyabayeho, aricyo bita Kinyamateka. Kiza gukurikirwa n'ikindi bitaga Trade Union muri 1942, n'ikindi bita Servir 1944, n'ikindi bita Lami 1945, n'ikindi bita Théologie et Pastorale au Rwanda 1946, ndetse haza kuza Kurerera Imana 1951, haza no kuza Hobe 1954. Ikindi kintu cyabayeho ni uko ku itariki ya 12 z'ukwa mbere 1943, aribwo Musenyeri Classe yumvise atangiye kunanirwa, ashaka umufasha, ashaka umusenyeri, umuntu uhabwa ubusenyeri muri diyosezi ariko afite gahunda yo kuzamusimbura aramutse arwaye agapfa. Nibwo rero kuri itariki ya 12 z'ukwa mbere 1943
bashyizeho umusenyeri bita Laurent de Primose bamugira coadjuteur wa musenyeri Classe nko ngo ni umuntu w'umusenyeri uzaje gufasha ariko ashobora no kuzasimbura aba musenyeri wa mbere uherewe ubusenyeri mu Rwanda aho hari ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa gatatu mu 1943 ikindi kintu cyabaye muri uyu mwaka nuko ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa 10 1943 umwami w'u Rwanda Rudahigwa nawe yabatijwe amaze imyaka 14 yiga gatigisimu afata izina rya Pierre Léon Charles Mutara wa gatatu Rudahigwa ubundi ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa mbere 1945 Musenyeri Classe yitaba Imana afite imyaka 70 agwa mu gihugu cy'i Burundi apfira Bujumbura aho yaragiye kwivuza ubwo rero numva ari ibyo nababwira kuri Musenyeri Classe n'uburyo yafashije kiza u Rwanda gushinga imizi uburyo yagiye akora ahangaha ni amateka nuko ameze ubutaha rero tuzareba Musenyeri de Primose uko yabayeho mu Rwanda ndetse turebe n'ibindi bintu bikomeye byabaye ku ngoma ya de Primose mu bwepiskopi bwe u Rwanda ruturwa Kristo umwami n'ibindi byabayeho bishimangira iyo kiriza gatolika imaze gushinga imizi mu Rwanda ubwo rero nkaba nababwira nti abantu bacika mu kino kiganiro nko mubimenyereye mushobora kugisanga kuri YouTube ya Radio Maria Rwanda ndetse no kuri website yayo ariyo www.radiomaria.rw mukomeze rero mugira ibihe byiza ari kumwe na Padiri Abdoni Rwandekwe Jean-Paul II, pape de l'Église universelle, homme de Dieu, messager de la paix, la jeunesse sénégalaise tout entière, ici représentée vous accueille et vous honore. Amateka Kiliziya. Au nom du Père et du Fils, du Saint-Esprit. Amen. La paix soit avec vous. Amen. Et avec Amen. Votre esprit. Kurikira ikiganiro amateka ya Kiliziya umenye byinshi byaranze Kiliziya kuva yashingwa na Yesu Kristo Ikiganiro amateka ya Kiliziya ugikurikira ku wa gatandatu kuva saa mbiri za mu gitondo kugeza saa mbiri n'igice